nimba hari ibyago bibaho abari bubyumve muri bubyumve nabwo nzanywe no kubakina ku mubyimba niko mu kinyarwanda bavuga ahubwo nukubona umuntu ukora muri banke ariko hahandi hanyura amafaranga akava mu gitondo abara amafaranga akarangiza umwaka yabara naye arimo ari naye arimo abayashaka yabahereza abayazanire wiyabika ari naye arimo na faranga rye ririmo mbivuge gutyo ayarebesha amaso nawe ayakeneye ariko akahambanya n'umutima we yuko ataraye bantu bangana gutya badafite ibyiringiro by'ubugingo badasiba mu materani ababifite murahirwa kuko haba ubwo abo bakozi baho ngayo bamaze kubona igihe bayamaranye bayitiranya na yabo bakayitwarira bikabagiraho ingaruka kuba mu materano kenshi ejo wagarutse utabyitiranya nuko ufite agakiza nubibara gutyo birakugora uzi inzara barya abantu baba bayafitiye bayareba gutya uzi ko hari uhora uyabara aba mu nzu akodesha atabasha kugura iye kuko na faranga afite abantu bahora babara bibiliya babara impapuro za bibiliya n'ubu tugiye kuzibara ariko hakabura umuntu warunguruka ngo abone mu bugingo Yohana yabivuze neza mu gice cya mbere umurongo igice cya gatatu umurongo wa 33 amagambo mbabwira ni umwuka kandi ni ubugingo ariko reka tubyihorere hahirwa ufite ugutwi wumvise nibyo igice cya cyenda cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana ku cyisho kivuga ngo nudahinduka birahinduka niyo nsanganyamatsiko ikubiye hamwe aya materaniro yose nudahinduka byo birahinduka umenye ku isi wicayeho izenguruka nabwo aho yariri mu gitondo ariho igeze ubu kandi imira kuzengurukana n'ibyawe nuko utarabimenya Yesu akiza umuntu wavutse afite ubumuga bwo kutabona hari icyo bitwaye dukoresha gutyo Yesu akiza umuntu wavutse afite ngo guki ubumuga bwo kutabona ibaze kugira ngo ube ufite ubumuga bwo kutabona uraha ubane nabwo ushyire unyurwe nabwo ariko bari abantu bafite ubumuga bwo kutabona haba ubwo baba bari ahantu basaba amafaranga nigeze kubona umuntu wagiye abavunjishaho aba inoti ya 300 imvunjira undi arayabara neza ndarora niyamuha 510 niyamuha 480 ayuzuye iyo umuntu amaze mu byitoro gihe kirekire abimenyera na mwuka wera kubera igihe abimazemo si ngombwa mwuka wera igikuru ni ukubivukiramo Yesu akigenda rero abona uwo muntu amugeze iruhande bibiliya iravuga ngo wavutse ari impumyi abajya bamenyera kwihangana mwihangane niko birivuga abigishwa bamubaza bati mwigisha ikibazo cya mbere tugize ninde wakoze icyaha n'ababyeyi be cyangwa n'uyu nguyu Yesu abasubiza ati uyu nta cyaha na kimwe afite n'ababyeyi be nta cyaha bafite ahubwo ibi byabereyeho kugira ngo umurimo w'Imana werekanirwe kuri we ni ukugira ngo umurimo w'Imana imirimo y'Imana yerekanirwe kuri uyu muntu yuko umuntu ashobora kureba nubwo amaze igihe atareba yuko umuntu ashobora kuba umukiranutsi nubwo yavutse ari umunyabyaha ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe kuri we ahari uyu murwayi uhashyire wowe maze ureke imirimo y'Imana yerekanirwe kuri wowe murongo waho wa gatanu Yesu ati nyiri mu isi ndi umucyo w'isi ndi umucyo w'isi kandi muri Yohana 12 Yesu ni wavuze ngo unkurikira nazongera kugenda mu mwijima na hato ninde muntu uri hano ureba wari wareba hagati y'amaso ye
umuntu urahurora uzi hagati y'amaso ye kandi murarora mbabwiye hafi y'amaso singiye kure ngaho harure icyama imana ikerekanira muri wowe imirimo yayo kuko utarebaho kandi ari hafi y'amaso wakwereka umutima wawe ibiha butareba Yesu ati nyiri mu isi ndi umucyo w'isi umurongo wa gatandatu amaze kuvuga atyo acira amacandwe hasi ayatobesha kondo agasiga wa murwayi ku maso arangije kugasiga ku maso y'uwo murwayi umurongo wa karindwi aramubwira ati genda wiyuhagire mu mugezi witwa Siloamu bisobanurwa ngo yaratumwe kandi Yesu ni umucyo w'isi nuko umuntu aragenda ndagira ngo mbaze ikibazo ushaka wese agisubize ari amacandwe Yesu yashyize ku kondo agasiga akondo ku maso kasize ahumutse murabyumva mute kasize ahumutse kuki yamubwiye ngo genda Yesu uyu murwayi nimba atarahumutse yarayobye ntabwo hava ngo yora amazi wiyuhagire nk'umuntu wari uyari iruhande byamusabye gukora urugendo kandi biratubwiye ngo kuva mu mateka ye kuva mu bwana bwe yavutse atyo nabwo amakuru y'inzira ijya kuri uyu mugezi yarayazi nanaho biri tubwira ko wenda hari abigeze kuhamujyana maze Yesu arangije gucira amacandwe hasi ayatoba amakondo agasiga ku maso y'uyu muntu aramubwira ngo genda wiyuhagire undi aragenda ikibazo yagiye arora ntiyaroraga ariko mwabyumva muti ha nuko aragenda agenda arora agenda atarora ha muremera ko yagiye atarora no kugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri wowe wageza aha na ukurandase ikibazo urarora urarora nabwo yigeza atuma umuntu ngo genda uyanzanire nge sinza aho amazi ari oya wivanyi wawe ugera aha ari ku kibazo wari wahumuka wari warora arangije aragenda nkuko nawe waje nkuko nanjye naje aragendagera kuri uwo mugezi atayoboje hano hashobora kuba hari n'abantu bayoboje ngo ariko ngo ayo materano twumvise ngo araberaye hari n'utayoboje wishyire mu mwanya aho ushaka waba arayoboje waba utayoboje igikuru nuko nawe wagenze ugera aha arangije bibiliya tubwiye ngo amaze kwiyuhagira arahumuka agaruka ahumutse ari Yesu n'amacandwe yasize mukondo akonda kagasiga ku maso hamwe n'uyu mugezi uyu muntu yagiyemo niki cyahumuye uyu muntu ngaho nimusubize acira amacandwe hasi ayatoba amakondo ayasiga ku maso ati genda kandi mwavuze ko yagiye atarora aragenda ariyuhagira amaze kwiyuhagira aragaruka agaruka arora ngaho ari amazi na Yesu na kondo kavanze n'amacandwe ye niki cyahumuye umuntu ye mubisubiyemo murumva ari iki wigeze watekereza nimba ratekereje n'iki cyamuhumuye agenda atarora agera mu mazi niyagwamo ayora amazi arakaraba akimara kwiyuhagira ahita arora
siko byanditse ari Yesu amacandwe na kondo na Yesu ubwe wamubwiye ngo genda ninde wahumuye uyu murwayi ni Yesu yego mwese muraziriki mwe muraziriki ari kuzi kugira ngo kera twaye turimba indirimbo ivuga ngo tukuramye bikira Maria naho yanditse muri biraha avuga ngo tumuramye naha hari Maria arimo asaba inda ya mwuka wera Marayika aramubwira ati umwana uri buvukemo w'umuhungu mwite Yesu kuko ari uzakiza abantu ibyaha bye ariko indirimbo iravuga ngo tukuramye bikira Maria ayo magambo yanditse muri Bibiliya icyama Yesu akavuga ukizera ijambo rye Abaroma 10:17 ngo dore kwizera guheshwa no kumva kukazanwa n'ijambo rya Kristo ubushobozi buri muri iri jambo burahumura ariko ikibazo habubwa abantu baba batarageze ku ngingo y'ububasha buririmo bakagumana ubumuga bwo kutabona amaze guhumuka na kindi cyagomba gukurikiraho Yesu akoze umurimo agomba gukora umurongo wa 8 abaturanyi be n'abamubonaga kera aho rasabiriza barabaza abanyeti uyu niwe wicira gasabiriza ni inkoresha ijambo gusabiriza wumve gusenga uyu niwe udasiba mu materaniro buri gihe wahumutse abaturanyi be batari barigeze bababazwa nuko yavutse atareba ikibazo kiravutse kuko aroye uko kivutse kuri uyu muntu niko kizavuka kuri wowe nanjye nituramuka duhumutse nubone ubana amahoro nabo mubana nuko musangiye kutareba andi mahoro azazanwa nuko musangiye kurora nihagira ureba mu batarora nimureke mwumve ingaruka bamwe bati siwe abandi bati cyakura turabona sanawe arababwira ati ninge nivuga amagambo menshi uwo mwari muzi imbere niwe nge wariko sinyiri wa wundi baramaza ku munongo wa 10 ati none se ikibazo wahumutse ute arabasubiza ati wa muntu witwa Yesu wa wundi witwa Yesu kandi Yesu ni izina ry'agakiza uzamwite Yesu kuko ari uzakiza abantu ibyaha byabo wa wundi witwa Yesu yatobya kondo akansiga ku maso arambwira ati gisoro wa mu wiyuhagire nuko ndagenda ndiyuhagira ndahumuka ninde wakwemera kwaza tukamuha ijambo hano akaduhamya bw'uko byagenze muri we ari he akahita duha ubuhamya na cyumweru bimaze akatubwira uko umurimo w'Imana ukorerwa mu mutima cyane ni abitwa ba magambo na banabwenge mu gitabo cy'umugenzi bajya kuvuga bagatangira hatariho ngwino utangirira hariho ubwirira iteraniro uko wavutse uri impumyi n'ibyo wangije mu buhumyi nuko Yesu yageze iruhande rwawe agatangiza umurimo w'Imana muri wowe ninde witeguye kubivuga chokori cyo wavuga imanuka muherutse kumva mwara yumvise yego nange nari nyirimo burya nange nari nyirimo abantu batamene ubwo utayiguyemo twibazaga ko hari umuntu wavuye nubwo buhamya abantu bafite nubwo nabyaye amahoro ariko buriya utavunye udatwaye iminota y'abantu wakamikoro ngo ubitangire ubuhamya ubona ari wewe wenyine ku isi wabyaye amahoro ure ubona ari wewe wenyine nabo muzi babyaye bakabakiriza primus bayinyweye mbere bayinywa na nyuma ubuhamya bwo misi imeruka butari nk'ubu buva he nari mu myindarora bari bwuvuga urebe kububona baramubaza bati ari he undati ntabwo mbizi icyo nzi cyo ndarora
wari impumyi bamushyira abafarisayo bari bamujyanye kuba atari baramujyanye imbere akiri impumyi abafarisayo se ngo bamumarire iki bose bararora babonye ahumutse bamushyira abafarisayo ngo bajye kumuca si icyo bashoboye hari wigeze agira icyo amumarira ngo arore kandi guhari ku munsi w'iki Hallelujah. Hari kwa kangahe kimwe mu bintu isabati ikora ni ugutuma abatari bagabarora urahitamo kuguma muhe mwijima kuko ni isabati ni umunsi w'umunezero kimwe mu byanejeje uyu muntu ni ukubona mu mateka ye atarigeze arora akabaroye kwa kangahe murahirwa baroye kandi uwo wari munsi w'isabato uwo Yesu yatobeye makondo akamuhumura erega mu gice cya kabiri cyitangira umurongo wa karindwi biravuga ngo Uwiteka Imana irema umuntu mu mukungu go hasi ubu Imana yari itangiye umurimo w'irema nanone yari itangije undi murimo w'irema mu mutima kuko n'ubundi umuntu wa mbere abaho yahakoreshejwe agakungugu none agakungugu karagarutse kandi igice cya kabiri umurongo wa karindwi harimo indi ngingo ivango imuhumekera mu mazuru umwuka w'ubugingo kugira ngo ahinduke ubugingo buzima none amacandwe ya Yesu yifatanyije na kaga kungugu bitumye utareba garora ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we ariko umurimo w'Imana mwaretse ugakorerwa mu mitima yanyu Nakindi cyakurikiyeho umurongo wa 18 ariko abayuda nibemera yuko yari impumyi agahumuka kugeza aho bamareye guhamagara ababyeyi b'uwahumutse barababaza bati uyu mwana wanyu muhora muvuga yuko yavutse ari impumyi none ni yahumuwe n'iki ababyeyi we barabasubiza bati nituzi yuko icyo tuzi cyo uyu mwana ni uwacu kandi turahamya ko yavutse ari impumyi None arareba ariko igituma reba nitugenje gute nabo tukizi bari bakizi ariko yego bari bakizi kuki batakivuze idini rikaguca utaracibwa n'idini agira ngo barabihisha wowe uratinya gutanga ubuhamya ngo bitakugiraho ingaruka urahisha icyo Imana yagukoreye ahubwo ese waba uhisha ikidahari ukagira ngo ni ukubihisha umukobwa utwaye inda idafite umugabo n'umugabo n'umugore utwite indi igaragara ni iyandi igaragara vuba umugore ufite umugabo ufite amezi atatu atwite n'umukobwa ufite arindwi utwite igaragara ni yandi murabizi ni yandi igaragara vuba niyo umugore ufite umugabo kubera iki se kubera iki no kubera iki ari igaragara kurenza ya mezi 9 y'umukobwa wabuze impamvu umukobwa nifite nyirayo nabwo ifite ahibarizwa niko ubukiriso bwawe budafite ububarizwa nimba utarabutangira ubuhamya ntagira ukurenganya uvuga iki Nari umupronone ndi umudivi umva nawe. None se imyenda twambaye niyo tuzambara ejo. Tuzahindura imyenda ariko twari tutahindutse. Shaka guhinduka k'umutima. Kuki umukobwa itagaragara. Ayereke nde. None abangaba bahishe uwahumuye umwana wabo. Kubera iki ni mugishye. Naho bibiri ivuga ko nabo bari barigeze bahumuka. Murongo wa 24 nuko rero wari impumyi baramuhamagara ubwa kabiri baramubwira bati shima imana haleluya ariko mwaje mugashima imana twebwe tuzi yuko umuntu ari umunyabyaha cyo kora wowe ushima imana umva kandi baravanga ibintu bati shima imana kuroye ariko waguhumuye ni umunyabyaha 25 nawe arabasubiza ati niba ari umunyabyaha simbizi cyonzi ni kimwe
nuko nari impumyi none nkaba ndeba ariko inshuti z'Imana icyo nkundira Bibiliya irivugira muvuga ibyo mushaka nge ndahamya kondora baramaza 26 bati yakugenje ate yaguhumuye ate arabasubiza ati maze kubibabwira ni mwabyumva icyo mushakira kubyumva ubwa kabiri ni iki mbese namwe murashaka kuba bigishwa be icyakurikiyeho baramutuka hari kwa kangahe baramutuka barukaga isabato batukana baramutuka ku isabato kandi baziririza isabato kimwe mu byo bahora Yesu nuko amuhumuye ku isabato bo bazabazwa impamvu batukana kwa kangahe isabato baramubwira bati turakwiyamye umenye ko ari wowe umwigishwa we gusa twebwe turaba Mose turaba amategeko kuya Mose tuzongeraho nayandi uza yarengaho tuzamuhana wowe ugende ube ubuntu bw'Imana ariko ushima Imana ariko wabikoze we n'umunyabibazo nabwo yacecetse maze ku murongo wa 29 nuko tuzi yuko Imana yavuganye na Mose ariko uwo muntu nituza aho yaturutse arababaza ati iri ni ishyano iri dore ishyano mu mahana baho ko mutaza aho yaturutse kandi ari we wamumuye hari ubwo bararoraga iyo bareba baba baramubonye imbere ye ko mutaza aho yaturutse kandi ari we wamumuye cyama abantu bakareba ariko bakitegereza bakamenya gutandukanya iby'umubiri n'iby'umwuka mu mitima yabo umurimo w'ubuntu bw'Imana ugenda gute umurimo w'ubuntu bw'Imana ukora ute umusembure bashyira mu migati ukora ute kumuya guha ushaka ukumva guha kwawo nago muza abana bakobwa cyangwa abasore imyaka bageramo mujya mubona isa nk'iyejejwe batangira gukunda cyane atari gukunda ibiryo atari gukunda imyambaro batangira gukundana cyane aho umukobwa ari amaso yabareba umuhungu gusa kurenza abandi ayo umuhungu abareba ayo umukobwa gusa bageze muri iyo myaka iyo umurimo w'Imana ugeze umutima w'umunyabyaha umuterirari byo gutangira gukunda Yesu nuko bitangira aho warahatangiriye umurimo w'Imana ukorerwe muri we irari ryo gukunda iby'Imana kurenza ikindi gihe aho bibarizwa ukumva wahajya kandi mbere utarahakundaga kandi wahajya ukumva niwe bavuga amasengesho yatangira kumanywa na nijoro akaba menshi n'ategeko ryabigusabye kubera iryo rari rya mwuka wera wageze mu bugingo umurongo waho wa 34 abangu baramusubiza bati wowe wavukiye mu byaha bisa ni wowe utwigisha bamusunikira hanze kuko bose bakoze ibyaha nibashyikira ubwiza bw'Imana kuko bose bakoze ibyaha nibashyikira ubwiza bw'Imana hari ahantu hamwe umukristo w'umugaturika yavuye mu mubiri yari umuyoboke w'iyo dini cyane bajya kumushyingura igihe umubiri we cyangwa se umurambo we wari uri muri serike mu isanduku padri yagiye gusoma misa aravuga ati uyu kanaka mureba yagiye mu ijuru kandi Yesu nagaruka azamuzura umva abanyabwenge baraho ntihajya n'umwe uvuga ati ibyo bintu ntibishoboka bataha batyo uyu murora uri imbere yanyu yagiye mu ijuru Yesu Kristo nagaruka azamuzura birashoboka icyo utazi ni ubuhumyi bwo mu bwonko ubuhumyi bwo mu bwonko burarikoze kandi abantu bagendana nabwo
nababana n'ubumuga bwo kutabona babana nabwo hari kuko umuntu ubana n'ubumuga bwo kutabona abara amafaranga kayabika niko nabantu bayobora gahunda kuva mu gitoro kugeza nimugwa nanimwe yahungabanye ati gahunda rwose mva ni gitangaza nabyigiraye naho nakamenyero ko kuva mu bwana mu rubyiruko mu ngimbi mu bakuze urumva wabyicute n'imyaka bimaze ikibazo ni mwuka wera bamusunikira hanze iyo umuntu yemeye ubutumwa bwiza ahita avukisha abanzi akukanye baba ari ababyeyi be baba ari abavandimwe baba nabo basenganaga nawe muri rimbyuraha rimwe Yesu azakore ku maso ya uhumuke ureba abantu ba mbere muzajyana ikibazo nabo muri rimbana kereka murahirwa nimba mushobora kuba mureba mwese gihita kivuka murongo wa 17 nuko bongera kubaza wari mumyi bati kubgawe umuvugaho iki ubwo wahumutse ubwo yaguhumuye uramuvugaho iki arongera atanga ubuhamya ati numuhanuzi abavutse bavuga ko bareba ni baramenya uwamuhumuye ni baramenya ubuhanuzi bwa Yesu rekada numuhanuzi ariko abayuda bati hoya ibyo uyu muntu nabwo bikwiye gusobanuka nabwo yavutse ari mumyi umva ko abantu birengagiza uwakijijwe kuko gukizwa ku munyabyaha gushyira abandi mu rubanza niyo mpamvu barimo babihunga habubwo umuntu atangira kujya mu by'agakiza batagiye kuba umukusi mucunge neza nuko batangira bagatangira kumupfa nukajimaka n'abantu nawaguhaye agakiza wakaguhaye wenyine niwe wenyine ukwiriye kuvuga ati n'umuhanuzi ariko nawe ujye witonda utazangiza byinshi Bibiliya yangira avuga ngo ibibazo byarakomeje biravuka bigeze ubwo bamusunikiye hanze bamusifungira amasakana amasakaramenti bati turayahagaritse kandi benshi bumvise bazayafunga baremera bagasubira mu kinyoma ngo batayafungirwa Mariko tujye mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Mariko igice cyaho cya 10 umurongo wa 46 nuko bageri Yeriko bageze Yeriko akivani Yeriko nabigishwa be nabantu benshi asanga umwana wa Timayo witwaga Barutimayo umusezi w'imiya yicaye iruhande rw'inzira asabiriza yumvise ko Yesu w'i Nazareti ari wuje ahera ko arataka cyane ati Yesu mwene Dawidi genza gute wari wataka ari kusaba icyo wari wataka ari kusaba icyo usaba kubabarirwa murongo wa 48 abantu benshi baramucyaha ngo ahore ariko wakanguwe n'ubuntu bw'Imana se ngo aceceke bishoboka abantu benshi n'abarahangaha n'abazaze ejo baratangira barasakuza baramucyangwa aceceke bashyitsi muri aho wakore ukuntu muri burakarirwe nabo mwasize muhira ari umupira mwagiyemo nibarakara bamwe muri mwe ari nka kabari mwagiyemo mukanywera inzoga nibarakara ariko uburakari bari bugire nibumva yuko uyu mugoroba wari waje mu materaniro uze kubabwira utumva nagiye ahantu babwiriza kuva nabera ureba urwango bagushyiraho bamusunikira hanze baramucyaha uyu bamaze kumucyaha nawe niyaceceka yongera ijwi Yesu mwene Dawidi genza gute mbabarira kandi Bibiliya yavuga ngo musabe muzahabwa mushake muzabona mukomange ku rugi muzakingurirwa noneho Yesu arahagarara arababwira ati nimumuhamagare bahamagara impumyi
barayibwira bati humura haguruka araguhamagara. Ndakwifuriza mu kanya gatoya ko nawe ugiye kwitegura guhaguruka, kuko hari ijwi rya Yesu uri guhamagara. Yesu aramuhamagara, haguruka araguhamagara. Undi niyicara, barangije bahamagara impumyi, barayibwira bati humura haguruka araguhamagara. 50 nayo uwo murwayi ubana n'ubumuga bwo kutabona, nawe icyambere yakoze, mujye mukurikirana biri ko yanditse, icyambere yakoze yataye umwenda wayo. Icyo ni ikintu cyambere yakoze. Uwo muri Yohani 9 icyo yakoze, yumva ijambo rya Yesu ajya kwiyuhagira. Kera tukira abana twajyaga tuvuga ngo sakwe sakwe ngo soma ngo havuyemo umwe nitwarya, mwasubizaga ngo iki? Ishyiga rya he? Amashyiga abaga ngahe? Angahe? Kuki muvuga iry'inyuma? Ngaho. Apfa kuba ari atatu. Ngaho uvuga impamvu uvuga iry'inyuma. Subiza. Mutaba muvuga ibyo mutazi. Kuki muvuga iry'inyuma? Ngaho satanga igisubizo. Birabananiye. Mwabivugiraga iki? Hari guzi kuvuga ibintu tumva. Shika ry'inyuma ari atatu, ngaho vanamo iry'imbere. Ariko abantu bazaba inyuma bazageza ryari? Icyambere uyu yakoze yataye umwenda wayo, umwenda wa wundi Adamu yari yiyambitse mbere mu itangiriro w'ibibabi. Ntabwo Bibiliya ivuga ngo Adamu ngiye kugushakira umwambaro w'uruhu ariko ndawambikira hejuru y'uwo wari wiyambitse, siko havuga. Uko yiyambitse ubushwambagara ni nako yagomba kubuvanamo. Gukiranuka abantu bihangiye kurarikoze, niko kurimo kubuza abantu kwakira ubutumwa bwiza. Banza ufashe hasi umwenda wawe, kandi nta muntu n'umwe uraho utambaye, ahubwo ikibazo wambaye uwuhe? Umwenda wambaye nuwuhe kugira ngo uwute? Ngiye ikintu cya mbere yakoze, ita umwenda wayo irabaduka yegera Yesu. Bibiliya ivuga ngo mwegere Imana nayo izabegera. Yarabanje ita umwenda wayo, yemera ko yambaye ubusa, isigara ntacyo ifite. Irebye Yesu ibona niwe wenyine wamuha umwambaro muzima, iramwegera. Abambaye nibajya bamwegera, bamwegera se ngo abamarire iki? Barabona se hari icyo bakeneye? Umuga turi kuri aha ngaha natubwire iminota. Ndakuramutsa Mariya bayivuga yonyine, ndakuramutsa Mariya iminota bimara. Kandi Yesu ati nimusenga nimugasubira mu magambo hato na hato, urebe inshuro ivuga. Tuwo mwenda, tuwo mwenda mutivarisi umunsi wa karindwi ute? Kuko nawe uhamya ko wambaye, banza ute. Utarawuta n'ibishoboka. Gukiranuka kwa Kristo ntabwo ari umwambaro urenzwa hejuru y'ubushwambagara. Oya, ntabwo ari byo. Nimubanze mute umwenda kandi urahari. Wagira ngo akareba ukuntu hatatse, urabona uyu mwenda twambaye atari igitangaza, nawe wufashe hasi. Kuko nawe warikora, uri mu byo twirata. Imaze guta umwenda wayo, irabaduka yegera Yesu. Yesu yibaza ikibazo agiye kubaza umuntu wese ura. Nudahinduka birahinduka. Kudakizwa kwawe, iruhande rwawe hari abarimo bakizwa. Kutajya mu murimo hari abawurimo, kandi Imana yahamagaye baritaba. Yesu yibaza ikibazo ati urashaka ko nkugirirane? Ko ndeba umwenda wawe utaye ukabunyegereye, ikibazo ufite ni ikihe mu bugingo bwawe? Urashaka ko nkumarira iki? Uwo murwayi wamaze kumenya uburwayi bwe, kumwigezemo umuntu usitara ku manywa, abantu basitara ku manywa, umuntu agasitara ku manywa, yago bibaho.
Bibiliya yanjye iravuga muri Yohana 11 ngo ugenda kumanywa na sitara kuko haba habona abasiteye kumanywa. Ndorera. Oh. Ariko muzarwanya Bibiliya kugeza ryari? Iyo Bibiliya ivuze ngo na muntu wemere gusitara kumanywa kuko harora. Mugaci nyuma mugasitara. Muntu umugaba akagwa kumanywa. Ayo namarenga ya Bibiliya. Bibiliya ivuga ngo umuntu ufite amaso Yesu yakoze kumaso akarora nago akora icyaha kuko ararora arare abagikora n'abatarora. Nimba ukora ibyaha ukabisimbuza ibindi, igisubizo nicyo abantu basitara nijoro kuko atabona. Yesu aramubaza ati urashaka ko nkumarira iki? Iramubwira iti mwigisha, icyo kibazo mbaje ngiye kugisubiza, ndashaka guhumuka. Haleluya. Ndashaka kurora. Yesu arabwira ati igendere, hita wigendera kuko kwizera kwawe kugeje gute. Mana yo mwijuru dufashe, atari amasengesho abakristo avuga ngo twongerere kwizera. Umva nawe arakongerera iki? Wasabye kwizera n'usabe kongererwa, arongera iki dahari? Genda, kwizera kwawe kuragukijije. Uwo mwanya umaze kurora, wahumutse, wabitangiye ubuhamya, wamaze kwemera ko atambaye, wamaze gusobanukirwa ko muri Yesu Kristo ariho hari agakiza gusa, uwo mwanya arahaguruka akurikira Yesu Kristo. Kandi amukurikira hehe? Mu nzira. Amukurikira mu nzira. Yohana 14:6 Yesu ati ni njye nzira n'ukuri n'ubugingo. Ahita ajya mu nzira aramukurikira. Amaze kumukurikira nta kindi cyakurikiyeho, yagumye muri we na Yesu aguma muri we, niyongera gusitara na hato kuko uwabukijije noneho yamuhaye amahirwe. Saho gusa Mariko igice cya 8:22 Mariko igice cya 8:22 bageri Betsaida bamuzanira impumyi baramwinginga ngo ayikoreho. Mwumva itandukano ry'abanditsi. Uwa mbere yavutse atarora, yari ari iruhande rw'inzira, atoba kona akamusiga ku maso ati genda, agaruka bihindutse. Uwa kabiri arataka cyane ati mwene Dawidi mbabarira, mbabarira sindora. Yesu ati nkumarira iki? Ati ndashaka kureba, genda kwizera kwawe kuragukijije. Uwa gatatu Betsaida bamuzaniye impumyi baramwigiye ngo ayikoreho, ayifata ukuboko yo arayisohokana mu kirorero, acira amacandwe mu maso yayo adakoresheje akondo yo, ho ntabwo yakoresheje akondo, amacandwe ayisa yarekura. Arangije ayirambikaho ibiganza arayibaza ati hari icyo ureba? Ntabwo abandi banditsi bakoresheje ibyo. Bitewe n'idini urimo urabazwa ibirebana nawe, bitewe no kwiyemera urimo urabazwa ibirebana nawe, bitewe n'uko wumva ibintu agakiza karaza gashingiye uko nawe warutuye wumva ibintu. Uyu nguyu yarabanje Yesu aramusohokana amuvana mu bana mushyira ha wenyine. Amaze kumushyira ha wenyine, ntabwo ari we wenyine kuko no mu itangiriro igice cya 15:5 na Burahamu yananiwe kumva iby'Imana, nawe Yesu yaramusohokanye aramubwira ati rarama ubari nyenye. Wari washyirwa ha wenyine ngo umurimo w'Imana wumve gukorerwa mu mutima. Mbega ivuna ryari rinini, mbega amavuna kuva nabera. Oya, aragusohokana gushyira ha wenyine. Nicyo havuga, aramujyana mushyira ha wenyine kugira ngo abashe kumwigisha indirimbo yumve. Wowe washobora gushyira muri gereza aha wenyine ibyo utajyaga wumva bikazashyira bikumvikana. Ashobora kuzagusohokana akakujyana ahantu mu burwayi bukaze ibyo wari wananze kumva noneho ukabyumva. Ashobora kuzagusohokana inzu yawe banki ikayitwara kugira ngo ibyo utajyaga wumva byumvikane, utajya no kumusohokana ahandi hantu. Oya, amujyana mu bibazo
kuko mu mudendezo no mu budabagizi nabwo yari yarigeze abyumva aramusohokana. Amaze kumusohokana, icyakurikiyeho arambika ibiganza ku maso arayibaza ngo hari icyurora. Irangije irararama, yamubwiye ngo ararame. Yesu yigeze abwira umuntu ngo ararame, araramye abibyiwe nandi. Naburahamu yarararamye, arararama ngo atangire yiyemere abeshya baraho yuko hari ibyo arimo arora kandi nahaba namba. Uramutse urebye hejuru abantu bavuga bati Yesu areba iki, kandi ni mu gihe. Iyo urebye gutya abantu babona mu maso bakamenya ko utareba. Ibyiza ni uko abantu wabajije ukareba hejuru, ukajya uhora mu ndirimbo no muri gahunda ntibamenye ibyo ari byo. Irararama iramusubiza itumva. Ikibazo umbajije cyavangwa iki? Cyabaza ngo hari icyo ureba. Irangije irararama iramusubiza ngo ndareba abantu ariko ngaho nimuzuza aho sinshaka kwavuga muhivugire. Ndareba abantu aho ndavuga ariko ikibazo barasa niki? Abo bantu babaho babaho nuko abayuda bari bameze, bari nk'ibiti bigenda, bari abo guca abantu bakijijwe bo batarakijijwe, bari nk'ibiti bigenda. Ariko hari umuntu wari wabona ibiti bigenda? Nta n'umwe. Nge narabibonye, umuntu wabibonye nziko muhari, murahari kandi ubu ntabwo mukibibona kuko hari aho mwimukiye. Umwana wese ugiye mu modoka wese, ibiti biragenda. Ariko uyu muntu yimutse areba ibintu neza, ndareba abantu rwose ndabarora, ega abantu beza. Ariko ikibazo ni nk'ibiti bigenda kandi ntabwo kijya kivaho kiri, ahubwo ni umuntu ubifite ikibazo mu mutwe. Nikoye, ariko ubwo nta kibazo ufite, uburareba ukabona nta kibazo ufite. Uyu nawe ngo aravuze, munyemerere ndimo nerekera ku musozo mbaze ikibazo cyenda guheruka. Uyu muntu usubije ngo ndareba abantu bameze nk'ibiti bigenda, yaroye nararura. Ntabwo ararura, mwagiye mutekereza neza. Yesu aramubajije ngo hari ikintu urora? Irasubiza ngo ndareba abantu bameze nk'ibiti bigenda. None ikibazo, arareba narora? Arareba nimba arora, akaba arora abantu bameze nk'ibiti bigenda, babaho. Nawodokiya se urebye wabona itarorayo? Nawodokiya ubona itarora? Ariko ikibazo ntabwo ari ukwireba, ahubwo uyihuje n'andi madini nimbe nayo. Idini ritegura ibiterane nk'ibi bikagenda neza bigasoza amahoro, nirihe dini ryabishobora? Bararora. Ahubwo icyo batareba ni ibidatunga ibyo mu mitima yabo. Uyu nawe rero yagaragaye nk'urora ariko yari atararora. Yesu arumirwa iyo arebye bene aba. Noneho Yesu niyagira niyamucine y'umurongo wa 25 arongera yishyira ibiganza ku maso. Amaze kwishyira ibiganza ku maso, Bibiliya iravuga ngo iratumbira kabiri irakira. Imaze gukira isigara ireba ibintu neza. Icyama Imana ikakwimura mu bwonko ikakugeza aho ureba ibintu mu buryo buri bwo. Nanjye najyaga mbyigisha kera, none byatangiye kunzaho. Ikimenyetso cy'umuntu utangiye kutarora iyo agiye gusoma Bibiliya yishyira hafi cyangwa yigiza kure. Najyaga mbyigisha ngiye kuba mbona biraje. Iyo umuntu atangiye kugira icyo kibazo, Bibiliya agiye kuyisoma cyangwa ikindi gitabo, yigiza hafi, yigiza he? Yesu ubwo uwigiza kure si urora?
umuntu ureba akareba hirya ubwo si wurora ntabwo ari wurora ngo uko abakristo bareba iby'abandi barebera kure nubabaza ibyo mu mitima yabo iki kibazo arakira nuko aramubwira ati rero nta kiri ngiye kukumarira icyanzanye nicyo itahire hari gukitonderwa iby'abantu byitondere kuko baraguhana genda buhoro uryumeho wicecekere itahire umva uko umurimo w'ubuntu bw'imana ukorera mu mutima uwo yesu agira imbabazi atuma ababazwa n'ubunyabyaha bwe ubu ukaba ari umurimo wa mwuka wera kwemeza umutima ko ari uwo kurimbuka ibyo nibitangira kuboneka muri wowe ukumva uri mubi kurenza abandi uzamenye ko utaciriweho iteka ahubwo umurimo w'imana watangiye gukorerwa mu mutima wawe amaze kureba neza byose yesu ati itahire icyanzanye nicyo nuko abataribaga baroye iyaba warebaga ntabwo wasenga amasengesho nk'ayo usenga ukurikije amarenga inosi iri mu guca iyaba warebaga wamenya ko yesu ari we muvugana kandi ku cyamuzanye mu isi ari ugukiza abantu ibyaha byabo iyaba warebaga uba wamenyaga imbaraga zikuboshye uko zingana ariko ukarenga ibyo ukareba imbaraga z'imana ziteguye kugutabara uburemere zifite reka dushimire imana ko utararebaga yaroye reka dushimire imana ko ibibazo babajijwe babisubije nubwo basubizaga ibitari byo yesu niyabacireho iteka yasoje ageze ku ntego ye maze baratumbira bareba ibintu neza nawe ajya kwiyuhagira ubatizwe ku isabato dufite umubatizo genda ugende ujye mu mazi utagiye gukizwa n'amazi ahubwo ugiye gukizwa n'ijambo rya yesu rivuga ngo uyu munsi ndakubyaye uruwanjye imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro ubuntu bw'imana buva ku mana yacu bubare n'imitima yacu twese kandi yesu mwiza utaje gucira abari mu isi witeka waje kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe reka kize ubukingo bwacu twese mu izina rya yesu